RedBlue JD. RedBlue JD. Kubasuhuza nshukunzi ba radio guka ivugira ku murongo w'ijana na gatanu n'icyenda FM kuri waishatu akadomo radio guka akadomo com no kuri TuneIn. Murasuhuzwa na Jean-Pierre Ndekezi mu kiganiro ibihe n'amateka. Tugeze ku cyiciro gisoza ibiganiro n'abateguriye ku mateka y'ihangwa ry'igihugu cy'u Rwanda nuko cyagiye cyaguka kugeza ubwo abazungu bigabanyije Afrika. Uyu munsi nk'uko nari nabikurarikiye ubushize, tubimburiye ku kirangirire kirima wa kabiri Rujugira, wa wundi wakomotsweho n'imvugo igira iti u Rwanda ruratera niruterwa. Nawe ufite uruhare rukomeye muri iki kiganiro, tugezeho ikibazo, icyifuzo cyangwa inyunganizi byatuma urushaho kunogerwa n'ibiganiro bitaha. Ohereza email kuri ibihenamateka@gmail.com cyangwa ohereza ubutumwa bugufi kuri telefone 0781 41 41 941 cyangwa 0728 41 44 44 kuri Facebook urandika radio huguka 105.9 FM. Kirima wa kabiri Rujugira ni umwe mu bami bane bafatwa na benshi nk'ababaye birangirire kurusha abandi mu Rwanda. Abo ni Ruganzu wa kabiri Ndori, Kirima wa kabiri Rujugira, Yuhi wa kane Gahindiro na Kigeri wa kane Rwabugiri. Amateka y'umwami Kirima Rujugira wategetse asaga umwaka w'1675 kugeza mu w'1778 narayababwiye, ariko reka nyagarukeho gato. Uyu mwami amaze kwima ingoma ya se Yuhi Mazimpaka, ku ngoma ye yahuye n'urugamba rukomeye kuko icyo gihe u Burundi, Ubugesera, Igisaka n'Indorwa byibumbiye hamwe ngo byagirize u Rwanda. Rwari urugamba rukomeye cyane, ahanini bikomejwe n'uko byari ibihugu by'abaturanyi b'u Rwanda kandi birugoteye hagati. Uko byagenze rero nyine n'uko Kirima Rujugira yarwanye intambara itoroshye yahuruje u Burundi, Ubugesera n'Igisaka cy'abazirankende akabitsinda. Mu gutsinda urwo rugamba byamuteye akanyabugabo ko kurushaho kwiha intego yo gutsinda ingoma y'Indorwa yari iherereye mu majyaruguru y'u Rwanda ikaba iy'abashambo. Reka turebe uko ibitero byo kwagura u Rwanda byagenze ku ngoma ya Rujugira. Igitero kigaruriye ingoma y'Indorwa. Kirima Rujugira amaze gutsinda intambara y'urufatanye yari yahuruje u Burundi, Ubugesera, Gisaka n'Indorwa, agatsinda u Burundi, Ubugesera n'Igisaka, byamuteye akanyabugabo ko kurushaho kwiha intego yo gutsinda ingoma y'Indorwa. Igihugu cyo mu Ndorwa cyari cy'abashambo bakomokaga kuri Mushambo wa Kanyandorwa wa mbere Sabugabo. Babarizwaga mu gace kaje gukatwamo komine za Giti, Rutare, Muhura na Muvumba mu cyari prefegitura ya Byumba, ni ukuvuga umutara wose mu majyaruguru y'u Rwanda kugeza ku mupaka warwo n'igihugu cya Uganda, ubu habarizwa mu turere twa Gatsibo na Nyagatare. Babarizwaga kandi nanone ahaje kuba komine za Kivuye, Cyumba na Cyungo, naho bo muri Byumba ubu habarizwa mu karere ka Gicumbi. Kubera urugamba yari amaze gutsinda rukomeye rw'ibyo bihugu, yahise yohereza umuhungu we igikomangoma Ndabarasa gutera Ndorwa. Ndabarasa ntiyatindiganyije, abacuzi inkumbi Mushambo Gahaya wa mbere Muzora, umwami w'Indorwa. Icyo gihe bigarurira n'ingoma ngabe yabo Murorwa. Ubwami bwa Ndorwa bwahise butangira kuyoboka u Rwanda, ndetse n'impugu zayo zirimo na Mpororo mu Bugande, Umutara n'Umubari, abashambo baho bunga ubumwe n'Abanyiginya b'Igasabo, ingoma ya Ndorwa izima ityo. Ikindi gitero cyabaye ku ngoma ya Kirima Rujugira ni igihe Ubugesera bwongeye gutera u Rwanda ahasaga umwaka w'1700. Intambara yararemye, urugamba rurakomera. Rujugira ingabo z'Ubugesera zimukubita umwambi, yambuka Kigali, agwa intora ya Bwanacyambwe, azamuka ajya mu rugo rwe rwari ruhubatse. Kubera ko Rujugira yatangiye kuri uwo musozi wa Ntora, byatumye awuvuma awita Gisozi, byo kuvuga igisozi kibi cyaguyeho umwami. Arongera asubyamo awuvuma agira ati, Gisozi amata make, amagambo menshi. Iyo mvugo yo kuhita Gisozi irahamana bugingo n'ubu. Nubwo urwo rugamba rwabaye injyana muntu rugatuma n'umwami atanga, ingabo z'u Rwanda zararutsinze. Icyo gihe ingabo z'Ubugesera barazihashya, bazambutsa Nyabarongo. Ingabo z'u Rwanda zari zigabwe na Ndabarasa, umuhungu wa Rujugira, akaba yaramenyereye imirwano byo ku rwego rwo hejuru. Kubera ko ingabo z'u Rwanda zatsinze urwo rugamba biziruhije cyane, byatumye zidakomeza gukurikirana ingabo z'Ubugesera zimaze kwambuka Nyabarongo barazihorera. Muri icyo kibariro ntabwo Ubugesera bwongeye kwigerezaho ngo
butera u Rwanda iba ariko nibivuze ko intambara zo kwagura igihugu no kukirinda zari zirangiye ahubwo zarakomeje no ku ngoma y'umuhungu we ndabarasa wamuzunguye koko rero Kirima Rujugira amaze gutanga yazunguwe n'umuhungu we Kigeri ndabarasa ayobora hasaga umwaka w'1778 kugeza mu mwaka w'1741 ndabarasa ntabwo gutegeka byamugoye cyane kuko yari yarabyitoje bihagije kimara kugimbuka kuko n'ubundi yarazi ko azasimbura se ku ngoma nk'uko amabanga y'ubwiru yarari aha twakwibukiranya ko ari we wagabye igitero kigaruriye ndorwa y'abashambo n'ingabe yabo murorwa ndabarasa kimara kwima ingoma ya se yihutiye gushimangira ubutegetsi bw'u Rwanda mu ndorwa ibisigisigi by'abashambo bari barigometse igihe bumvaga ko Bugesera bwongeye gutera u Rwanda aragenda arabikiza ubutegetsi bw'u Rwanda bushimangirwa butyo mu ndorwa turebe igitero kigaruriye ingoma y'urweya ari wo mubari muri icyo kibariro hari akarere kamwe k'indorwa kari karayiyomoyeho karema ingoma yako ako gace nakitwaga mubari ariko kari kagize ingoma y'urweya icyo gihugu cyategekwaga n'abami b'abazigaba baje baturutse mu ntara z'ikiyaga cya Victoria bityo hakaba hari ahandi hatuye abazigaba benshi nk'ikaragwe muri Tanzania umwami wategekaga abazigaba mu mwaduko w'ingoma nyiginya yari kabeja umwami wo mu rweya haje kuba komine Ngarama ubu ni mu karere ka Gatsibo ndabarasa nako yafashe umugambi wo kukigarurira akoresheje amayeri nk'ayo Mibambwe wa mbere Sekarongoro yakoresheje atsinda amashiri umwami w'Induga yabanje gushyingira umukobwa we Nyabugondo umwami w'umubara ari we Biyoro wavukaga ku mupfumu ka buhariwe Nyirabiyoro icyo gihe amutera ari ku manywa y'ihangu ari kumwe n'ingabo ze zikoreye inzoga mu ntango nyinshi n'amaturo atagira ingano bitwaje ngo aje gutura umukwe we igihe ibirori byari byizihiye birimbanyije bigeze igati nibwo ndabarasa yego yica umurye aritanganika nk'ugiye kwivuga abaritikuye Biyoro mu gituza ingabo za ndabarasa nazo zari ku karubanda zanyoye zahaze zirimo guhiga uko ziri butsinde urugamba abandi bakagira ngo nuko zasinze icyo gihe hahise humvikana umuborogo ibyari ibirori bihinduka induru ingabo za ndabarasa zisohokana kavuyo nk'izije gutabara ziroha mu batware n'abandi bakomeye bari mu birori zirabica zirabararika ziratsemba ndabarasa atahana umukobwa w'Inyabugondo amushyingira abandi anyaga ingoma ngabe yabo sera ingoma y'abazigaba bo mu rweyizi mityo turebe none igitero kigaruriye ingoma y'Ubugesera Kigeri ndabarasa amaze gutanga yasimbuwe n'umuhungu we Mibambwe wa gatatu mutabazi wa kabiri Sentabyo ahasaga umwaka w'1741 ayobora kugeza mu mwaka w'1746 mutabazi Sentabyo yima ingoma u Rwanda rwari rusigaranye ibihugu bibiri bikomeye byari biruhangayikishije ibyo bihugu n'Ubugesera n'igisaka cy'abazirankende akimara kwima ingoma yihutiye gutera igihugu cy'Ubugesera Ubugesera bwari igihugu cy'imigina n'ibishanga by'imfunzo n'ibiguhu biciyemo imigende n'ibinamba by'amasanzure y'Akanyaru n'Akagera abami bategekaga Ubugesera bari Abagesera cyari igihugu kirimo ikiyaga cya Mugesera ari naho iryo zina ryakomotse kikaba cyaritwaga Ubugesera bw'abahondogo igihugu cy'Ubugesera cyafataga ahantu twatendera ikirara haje kuba komine za Kanzenze Ngenda na Gashora ubu habarizwa mu karere ka Bugesera nuko Mibambwe mutabazi Sentabyo yemeza gutera igihugu cy'Ubugesera cyari gituwe n'abahondogo icyo gihe yica umwami waho Nsoro wa kane Nyamugeta anyaga n'ingoma ngabe yabo rukomba amazi kubera ko intambara yo kwigarurira Ubugesera yashojwe na Mibambwe mutabazi Sentabyo yabaye icyorezo cyane hapfuye abahondogo benshi ku buryo abahondogo nyabo basigaye mu Rwanda ari mbarwa icyo twababwira aha nuko mu itsindwa ry'Ubugesera hari igice cyagiye ku Burundi ingoma y'abahondogo izimiryo reka noneho turebe uko byagenze ku ngoma y'ikirangirire Yuhi wa kane Gahindiro abanyagisaka basingizaga mutangatiro Gahindiro yabaye umwami w'igitangaza wamamaye cyane mu kwimakaza amahoro n'ubwisanzure haba mu Rwanda no mu bihugu byari birukikije ku ngoma Yuhi wa kane Gahindiro nta bitero byinshi u Rwanda rwigeze rugaba mu mahanga usibye kurwanya abashiru nabwo ari uko bendereje u Rwanda rugakurizaho kubatsinda rukabigarurira
icyo gihe ndetse rufatiraho no gutsinda ubwami bwa Bugamba Kigamba n'ingoma ya Kingogo. Ikivugwa ku ngoma ye nuko nta muntu yigeze yica nuko ihame rya cyami ryariho ryari ryo kwica no gukiza. Reka turebere hamwe uko ibyo bitero byagenze duhereye ku gitero kigaruriye ingoma y'Ubushiru. Ku ngoma yo Higahindiro yateye igitero kimwe rukumbi ariko ari ik'ibihugu bitatu byari byifatanyije ngo byagirize u Rwanda. Icyo gitero nicyo kigaruriye ubwami bw'Ubushiru bwategekwaga n'abami b'Abagesera. Ingoma ngabe yabo nkunda Abashiru nayo barayitsemba ntiyongera kuvuga ukundi. Aho bari batuye habarizwaga haje kuba komine Karago ubuhashakirwa mu karere ka Nyabihu. Ubundi amateka akabagaragaza ko inkomoko yabo ari mu Bugesera bw'abazirankende bo mu Gisaka. Igihugu cy'Ubushiru cyari igihugu gikaze cyane kuko nubwo cyari gito cyarangwaga n'imirwano ikaze y'ibihe byose. Umwami w'u Rwanda wahigaruriye Yuhi Gahindiro nta rugo na rumwe yahashyize, n'abo yohereje kuhamutwarira nabo nta wigeze ahatura kuko bahatinyaga cyane kubera ubugome bwabo bwari buvanze no kugira uburozi bukaze. U Rwanda rumaze kwadukwamo n'abazungu mu mwaka w'1924. Ababirigi nibo bategetse Nyangezi kujya kubatwarira Ubushiru babwomekaho n'ubwanamwari. Ingoma ngabe rugo ruhindi ingoma y'ubwanamwari na nkunda Abashiru y'Ubushiru zizima zityo. Reka noneho turebe uko u Rwanda rwigaruriye ingoma ya Bugamba Kigamba. Ubusanzwe igihugu cya Bugamba Kigamba cyari cy'Abagesera b'abahinzi babarizwaga haje kuba komine Kibiriraho muri Gisenyi, ubu ni mu karere ka Nyabihu. Ingoma ngabe yabo yabanje kwitwa Kayenzi, nyuma yaho iza kubiravumera ku ngoma ya Nkwakuzi wa mbere Ruvugamake ari nawe mwami wa nyuma w'icyo gihugu. Bitewe n'uko ubwami bw'Ubushiru bwari buturanye neza n'ubwa Bugamba Kigamba, umwami w'icyo gihugu yagiye gufasha Ubushiru gutera u Rwanda. Aha birumvikana ko Gahindiro yagombaga kurwana yatsinda igihugu kimwe n'ikindi kikaba gitsinzwe. Kuko rero niko byagenze. Icyo gihe umwami w'icyo gihugu Nkwakuzi wa mbere Ruvugamake niwe wivuganywe n'ingoma za Gahindiro rugikubita. Aho Gahindiro amariye gufata Ubushiru anyagira vumera ingoma ngabe ya Bugamba Kigamba, ingoma y'icyo gihugu izima ityo. Hakurikiyeho gutera Kingogo. Ingoma ya Kingogo yabarizwaga haje kuba muri komine Satinsi na Gasekeho muri Gisenyi, ubu habarizwa mu karere ka Nyabihu. Umurwa mukuru wabo wari Hindiro na Kabuye muri Satinsi. Abami baho bakaba barabazigaba babahinza. Igitero cyatsinze ubwami bwa Kingogo ni kimwe n'icyafashe ingoma y'Ubushiru n'iya Bugamba Kigamba. Kuko nk'uko twabibonye mu gitero Ubushiru bwagabye mu Rwanda bwari bufatanyije n'ingabo z'ubwami bwa Kingogo n'ubwa Bugamba Kigamba. Icyo gihe Yuhi Gahindiro amaze gufata izo ngoma zombi yahise akomerezaho afata n'ubwami bwa Kingogo anyaga ingoma ngabe yabo simugomwa. Ingoma ya Kingogo izima ityo. Hari hatahiwe Igisaka. Ubusanzwe Igisaka cyari cy'abazirankende cyari mu impugwe eshatu. Igisaka cy'imigongo iburasirazuba haje kuba muri komine Rukira na Rusumo ho muri Kibungo, ubu habarizwa mu karere ka Kirehe. Hari kandi Igisaka cy'Igihunya rwagati ahaje kuba komine za Kigarama, Kabarondo na Birenga ho muri Kibungo, ubu hashakirwa mu turere twa Kayonza na Ngoma. Hakaba rero n'Igisaka cy'Imirenge mu Burengerazuba haje gukatwa komine za Sake na Mugesera muri Kibungo, ubu haherereye mu karere ka Ngoma. Igitero kigaruriye ingoma y'Igisaka cyagabwe na Mutara wa kabiri Rwogera wategetse hasaga 1830 kugeza mu 1853. Abami b'icyo gihugu bari Abagesera. Umwami uzwi cyane mu mateka y'Igisaka ni uwitwa Rugeyo Zigama, ariko amaze gutanga abahungu be Mushongore nta mwete basubiranyemo barwanira ingoma. Mushongore yitabaza umwami w'u Rwanda Mutara Rwogera. Nta mwete Rwogera mucura inkumba aramwica yigarurira ry'Igisaka, yigarurira n'ingoma ngabe yabo Rukurura. U Rwanda ruba rutsinze igitego kwigarurira ibihugu bikomeye byari bituranye narwo. Ibyo bihugu ni Ubugesera, Nduga, Ndorwa n'Igisaka. Icyo gitero cyabaye mu ndunduro y'ingoma ya Rwogera hasaga mu mwaka w'1850. Icyo gihe anongera ku Rwanda igice gito cy'ubutaka bwa Karagwe. Ingoma y'Abazirankende yari yarazengereje u Rwanda imyaka myinshi izima ityo. Tugana ku musozo w'iki kiganiro ku bitero byo kwagura u Rwanda, tugeze ku gihangange Kigeli wa kane Rwabugiri. Kigeli wa kane Rwabugiri ni umuhungu wa Mutara Rwogera, akaba yarimye akiri muto afite hagati y'imyaka 7 n' 10, ari nayo mpamvu ibitero by'ibanze ari nyina Nyirakigeli Murorunkwere wabiyoboraga. Ku ngoma ye habaye ibitero byinshi, ahanini byari bigamije guhamya ubutegetsi ahari harigaruriwe vuba Ingero zikabijwi, Ndorwa n'Igisaka. Ikindi ibyo bitero byari bigamije ni ukwagura u Rwanda no kunyaga inka n'abaja.
bimwe mu by'ingenzi byaranze ingoma ya Rwabugiri ni ugukaza intambara zo kurengera no kwagura u Rwanda, dore ko yakundaga intambara cyane ku buryo mu bisingizo bye harimo ik'inkotanyi cyane na Rukayababisha. Ikindi cyaranze ingoma ni uguhamya ubutegetsi, aho yubakaga imirwa hirya no hino, kudatinya kwica abakomeye kabone naho babi bikomangoma nka se wabo Nkoronko, kwegera rubanda akabatoramo abatware b'abatoni no kugabira intwari Minyago. Rwabugiri yagerageje gutera ibihugu byo hakurya y'ikivu no kukirwa kijwi. Aha tukaba tugiye kurebera hamwe uko uwo mwami w'igihangange yazengereje amahanga n'imikorere ye mu kugaba ibitero. Nawe ufite uruhare rukomeye muri iki kiganiro, tugezeho ikibazo, icyifuzo cyangwa inyunganizi byatuma urushaho kunogerwa n'ibiganiro bitanu. Ohereza email kuri ibihenamateka@gmail.com cyangwa ohereza ubutumwa bugufi kuri telefone 0781 41 41 941 cyangwa 0728 41 44. Kuri Facebook urandika Radio Huguka 105.9 FM. Rwabugiri amaze gushyira umurwa w'Isakaraho mu Gisaka, ingabe y'Igisaka rukurura niho yanyazwe igambaniwe n'umutware Kabaka Kaka yagira. Ubwo rero Igisaka cyegukira u Rwanda burundu. Ibi bitero ni byinshi, tukaba tugiye kubireba mu magambo avunaguye. Tubimburire ku gitero cy'amazi. Ni igitero cyari kigamije gukangara indorwa yari imaze kunyaga ubushyo bw'inka z'u Rwanda, harimo n'izitwaga Umuhozi. Cyiswe igitero cy'amazi ku mpamvu y'imvura y'urushyana yujuje imigezi igakuka, ingabo zikaburaho zimenera. Mbese yari nk'iyo turimo tugusha muri iyi minsi. Igitero cy'ubumpaka ni hafi ya Rwicanzige. Icyo gitero kikaba cyari kigamije gucogoza ubukubaganyi bw'igikomangoma cyo mu ndorwa cyitaga Rugaju, cyahigiraga kuyogoza u Rwanda. Ubwo icyo gitero gitemba ndorwa kirayihashya mpaka Rwicanzige. Hataho igitero cyo muri Rito. Ahangaha ingabo z'u Rwanda zari zibasiye igikomangoma Nkoronko, zishinga ibirindiro ku nkiko y'u Burundi, zitera Rugiga nawo mu Rito rya Ngaragu h'i Burundi byo kurengagiza ngo Nkoronko atamenya ko ari we bagamije. Igitero cyo mu Butembo. Iki gitero cyari cyo kumvisha Muvunyi wa Karinda, umwami w'Ubuhunde wari wanyaze imisagara ya Gishika mu Ronsi. Igitero cyo kwijwi. Ibitero byo kwijwi byagabwaga mu mato y'indera turira abantu 10 n'ay'inkujya turira barenze 20. Iki gitero cyari kibasiye Kabega umwami wo kwijwi, wishwe na Rwanyonga rwa Mugabwa mbere. Igitero cya Gikore. Iki gitero cyo mu kigeze hafi ya Kabare cyahurujwe na Nyirimigabo kugira ngo yongere igihugu cy'abagina, bivugwa ko ari nacyo cyazanye ibijumba mu Rwanda. Igitero cyo kubuntu Buzindu. Iki gitero cyari kigamije kurwanya byaterana umwami w'Ubunyabungo wari utuye ku buntu Buzindu. Icyo gihe abashi banesheje igitero cy'abanyarwanda cyari kigizwe n'imitwe ibiri gusa. Abacitse ku icumu bagobokwa n'umurishyo w'ingoma zasukiye ku nteko zigakanga abanyabungo bagasubira inyuma. Igitero cyo kukanwiriri. Icyo gitero cyari kigamije kwihimura abanyarwanda barwana inkundura, batwika urugerero rw'abanyabungo, ariko isayo ntiyatuma bafata kanwiriri. Kigera ategeka guhagarika imirwano ingabo zuna muri 10. Igitero cya kabiri cyo kwijwi. Rwabugiri yari yarigarura ijwi ryaramuyobotse, Nkundiye waryaza kuganisha. Iki gitero cya kabiri cyari kibasiye icyo kigande Nkundiye. Nkundiye amaze gushoberwa ingabo zimusatiriye aho yahungiye mu kirwa cy'Ishovu, yiroha mu Kivu, ijwi rirayoboka. Igitero cy'Ibushubi. Kigobora umwami w'Ibushubi amaze gutanga, yasimbuwe na Nsoro. Rwabigimba umwe mu bavandimwe batangiye kumurwanya, Nsoro yitabaza Kigeri Rwabugiri. Kigeri aratabara, Rwabigimba araneshwa, ahungira mu bugufi bwa Rubwi Burundi muri ibyo bihe. Igitero cyo ku Kidogoro. Iki gitero cyagabwe giturutse mu majyaruguru ya Bukavu ahagana mu Byakarehe. Ubwo byaterana yari amaze gutanga asimbuwe na Rutaganda wari ukiri muto, umugabekazi Mugeni Gahwijima ari ugenga igihugu. Ubwo igitero cy'abanyarwanda cyasaga n'igisonga Ubunyabungo bwari bumaze kuzahazwa n'amapfa. Muri icyo kibariro mu Rwanda hatera muryamo ubushita n'amavunja. Igitero cyo ku Rusozi. Icyo gitero cyo ku Rusozi ariyo Bukavu y'ubu cyari kigamije gufata Mpiri Rutaganda n'umugabekazi Mugeni Gahwijima, kikanyaga ingabe y'Ubunyabungo Karyamahugu kugira ngo u Rwanda rwigarurire byimvaho Ubunyabungo. Rutaganda na nyina bari bahungiye ahantu ho muri Bishugi mu majyepfo y'Ubunyabungo kwa Katabirurwa. Icyo gitero cyica Katabirurwa, gifatamira umugabekazi, Rutaganda abagaragu be baramucikana. Igitero cy'Imigogo. Imigogo zari ingabo za Ankole, rimwe baza guhengera Rwabugiri umwami w'u Rwanda yateye Ikivu, nabo batera u Rwanda banyaga Inyambo. Rwabugiri abimenye nawe agabaye igitero. Icyo gitero cyari kibasiye Ntare wa kane Rwamigereka umwami w'Inkore wari wanyaze Inyambo z'i Rwanda, agatwika ingoro y'Irutaraka hafi ya Nyagatare. Kigeri Rwabugiri yari Ibunyabungo n'ingabo ze, nibwo avunuye atera Nkore.
yigarurira mu Rwambarara rwa Migereka yari yahunze. Nuko Rwabugira amenesha imigogo y'Abanyankore agarika ingogo, imbunda zabo bari basigaye barwanisha zahindutse ibifuma. Reka tugaruke turebe igitero cya nyuma cya Rwabugiri, ari nacyo cyabaye insiriri y'itanga rye. Igitero cya nyuma cya Rwabugiri yakigabye ahitwa Kirogore mu Bushi, ari nacyo kizwi nk'igitero cyo ku Kidogoro. Ikibariro cy'iki gitero ni umwaka w'1894 ushyiriweho 1895. Muri iki gitero abashi bateza Abanyarwanda igico, babateza icyorezo gikomeye. Ingabo z'Abanyarwanda ziratatana, igice kimwe kizari ziyobowe na Rwabugiri ubwe gihungira ku kirwa cya Ibinja mu kiyaga cya Kivu. Aha abashi ntibari kubakurikira kuko batari bazi koga, ntibamenye no gukoresha amato nk'Abanyarwanda. Bigekwa ko ndetse hari n'abemeza ko Rwabugiri yaguye ha ku kirwa cya Ibinja azize uburozi yaba yarahawe na bamwe mu nkoramutima ze bari bamaze kurambirwa intambara. Uretse kumenya ko ingabo ze zahise zambukana umugogo w'Inyamasheke mu Rwanda kugira ngo bamwiraburire, ubundi uburyo Rwabugiri yapfuyemo n'icyamwishe kugeza ubu ntibizwi neza ku buryo budasubirwaho. Urupfu rwa Rwabugiri nirwo rwashyize iherezo ku bitero by'u Rwanda ku bashi ndetse no ku bindi bihugu. Ibitero bya Rwabugiri ndetse n'ihangana ry'Abanyarwanda n'abashi ku ngoma ya Rwabugiri tuzabigarukaho mu kiganiro cyihariye. Ku bwa Rwabugiri, u Rwanda rwari rumaze kuba igihugu cyagutse cyane kugeza ubwo abazungu bateraniye mu Budage bakamara amezi hafi atatu batera Afurika imirwi. Mu nama karundura yabereye i Berlin mu murwa mukuru w'Ubudage kuva tariki 15 Ugushyingo 1884 kugeza tariki 26 Gashyantare 1885, niyo yashyizeho imipaka y'ibihugu by'ubu bya Afurika. Iyi mipaka yari igamije gufasha ibihugu byari bikomeye icyo gihe ku isi, cyane cyane ibyo ku mugabane w'Uburayi, kwigabanya umugabane wa Afurika. Ntugatangazwe rero n'uko hari ibice bimwe na bimwe byo mu bihugu duturanye bigwiriyemo abaturage bavuga ikinyarwanda. Gusa nubwo Afurika yigabanyijwe muri iriya nama y'i Berlin, imbibi hagati y'u Rwanda na Congo Kinshasa zashyiriweho mu nama yabereye i Bruxelles mu Bubiligi tariki ya 16 Kamena 1910. Muri iyi nama bahereye kuri Rusizi basatura ikivumo kabiri bageza hagati ya Gisenyi na Goma. Icyavuyemo n'uko ubushi bwose na Bukavu byabaye ibya Congo Mbirigi hamwe n'ibirwa by'Ijwi, Kirishanga, Kamarongo na Ibinja. Igice gisigaye hino ari cy'u Rwanda kibi cy'Ubudage, ari nayo mipaka dufite kugeza n'uyu munsi. Aha rero niho intambara zo kwagura ibihugu zari zirangiriye, kuko bene byo bari bamaze kubyamburwa n'abakoloni kugeza ubwo hadutse inkubiri yo guharanira ubwigenge. Ninashyiriye akadomo ku biganiro n'abateguriye ku mateka y'ibitero byo kwagura u Rwanda byagiye bigabwa uko ingoma zagiye zisimburana mu gihe cy'abami b'ibitekerezo. Aya mateka bimburwa na Ruganzu wa mbere Bwimba, agapfundikirwa na Kigeli wa kane Rwabugiri. Nawe ufite uruhare rukomeye muri iki kiganiro, tugezeho ikibazo, icyifuzo cyangwa inyunganizi byatuma urushaho kunogerwa n'ibiganiro bitaha, ohereza email kuri ibihenamateka@gmail.com cyangwa ohereza ubutumwa bugufi kuri telefone 0781 41 9041 cyangwa 0728 41 44. Kuri Facebook urandika Radio Huguka 105.9 FM. Ibihe n'amateka ni ikiganiro cya Radio Huguka, mutegurirwa kandi mukakigezwaho nanjye Jean-Pierre Ndekizi. RedBlue JD. RedBlue JD.